karachicharo nyamaka wewe urakwisonga uko ari yakuduiga nyamaka wewe uture twose uri kwisonga nyamagabe kamwe muturere 33 tu Rwanda akarere k'imisozi miremire ihinzi cyayi nakawa utibagiwe ibirayi ndetse n'ibigori Nyamagabe isoko y'amashanyarazi ava kuri Rukarara ikabaheza aho gusokerwa ku bwa Nyungwe twihariye abahavuka baduhariye imihigo nk'imarirwa mihigo tukaba urugero rw'ishoka mu rugamba rw'iterambere dusubiza amaso inyuma gato mu myaka yo hambere twibukiranye iwacu ubukene bukabije inzara za hato na hato icyaro gikomeye kitagira amashanyarazi nibyo byarangaga Nyamagabe akabyiniro kari karabaye abatebo mu kunegura abahavuka bahoraga babyikoreye babigurisha mu Rwanda hose nyamara kimwe n'ahandi mu Rwanda imparirwa mihigo za Nyamagabe natwe twari buhoye maze dutangira gusoma ku matunda y'imiyoborere myiza ndetse uyu munsi intambwe imaze guterwa irashimishije ntawabura kwishimira ko ubishwagara dufashije kurwanya ubusharire bw'ubutaka maze ubuhinzi bugatera imbere icyayi nakaba bikiyongera Nyamagabe maze inganda zabyo zikaba isoko y'amadeviza v'imahanga ibikorwa remezo bikazamuka amashanyarazi ubagera hose muri Nyamagabe imibereho myiza ikimakazwa binyuze muri gahunda nziza zifasha abaturage kwivana mu bukene ariko byose bishingiye ku miyoborere myiza kwisonga irangajwe imbere y'intore zirusha intambwe rero muri ibyo bikorwa byose hari ibitegereza amikoro uvuga uti ntabwo twabonye ibidukoresha cyangwa se ntitwabonye ibihagije kenshi niyo ikunze kuba impamvu ariko ari n'ibindi byinshi tudakenera ho amikoro ahambaye igitangaza kandi bigira akamaro duhereye ku mpanuro za nyakubahwa perezida wa repubulika ubwo yadusura kwa 2023 gashyantare 2019 nk'imparirwa mihigo za Nyamagabe twahize kutazamuterana mu guteza u Rwanda rwacu imbere nubwo twishimira ibyagezweho bitari bike hari intambwe ikeneye guterwa ngo Nyamagabe ibe ku isonga ko umujyi wacu uracyari hasi kandi ukeneye nawe gutera imbere nk'iyindi hari henshi hakubakwa amazu y'ubucuruzi agezweho bikazamura Nyamagabe haba ku isoko rya Nyamagabe imbere yaryo muri iki kibanza cyiza kiri mu mahuriro y'imihanda mu irembo ry'akarere ka Nyamagabe ahazwi nka Teravive mu marembo ya Centre Ubumwe ya Yari Kigeme naho nahakubakwa inzu z'ubucuruzi Nyamagabe ikaba ku isonga iruhande rwa ACPR mu mazu y'akarere ka Nyamagabe naho ni ubutaka bwiza kwifuza gukora ishoramari mu karere ka Nyamagabe kuko biri mu maboko yacu mu gufasha abagenda Nyamagabe uyu munsi Inyamagabe yakenewe igare igendanye n'igihe iyi gare ni yasimbura isanzwe kandi byose biri mu biganza byacu ngo bigerweho ibi kandi binagenda no kwakira urujya n'uruza rw'abagana akarere ka Nyamagabe aho wagikenewe amacumbi hari ibibanza byiza byo kubaka amahoteli haba hasanzwe hari guest house hakorera Montana ndetse no mu nkengero z'ibiro by'akarere ka Nyamagabe hose ni heza kwishora mari mu macumbi n'amahoteli bigezweho aha kandi ntawakwibagirwa aya mazu 10 n'ayakenewe abashoramari ngo yegurirwe abikorera maze nayo abyazwe umusaruro Nyungwe yacu ni umutungo kamere twihariye Nyamagabe gira uruhare mu kongera ibikorwa remezo ubaka amacumbi cyangwa amahoteli zifasha abasuye ibyiza nyaburanga bya Nyamagabe nubwo twishimira aho tugeze mu buhinzi bw'icyayi na kawa haracyari ubuso bunini bwahinga ho icyayi ndetse hakongerwa inganda zigitunganya mu misozi miremire ku isunzu rya Congo Nile gira uruhare nawe ubyaza ubutaka bwa Nyamagabe amadevize uhinga icyayi na kawa ndetse wubaka inganda zigitunganya ingano iwacu ni igihingwa twihariye hakeneye kongera imbaraga mu ruganda ruzitunganya ngo ruhaza bifuza ifu maze ifarini ibe made in Nyamagabe uyu munsi mu karere ka Nyamagabe hamaze kubaka ingomero kuri Rukarara zitari gusa ubushakashatsi bugaragaza ko hari andi mahirwe menshi yo kubaka ingomero zakubakwa kuri umugezi wa Rukarara n'indi migezi myinshi mu karere ka Nyamagabe shora imari mu ngufu z'amashanyarazi maze Nyamagabe ikomeze kuba isoko y'ingufu mu Rwanda ariko muvaha iminsi ikurikiraho yose mwiteguye gukorana
gukora ibyiza hanyuma igihugu cyacu gitera imbere ntabwo u Rwanda ari twibanire n'ubukene ibi byose n'uruhare rwanjye nawe birashoboka kumwe ku giti cyatabyishoboza ariko duhuje imbaraga nta cyatunanira nk'imarirwa mihigo za Nyamagabe urugero rw'ibishoboka mu rugamba rw'iterambere.